Ichipe ya Mukura Victory Sport yaribonye minota y'inyongera. Micho aramanuka rya mahasa ari kumupirica ku Rwanda gato. Micho yabuze ko batanze ubutumwa yuko ndacyahari nubwo ntatinze ko ndacyahari. Ukuri yari muri position nziza w'ikibazo yabaye nkaho yatinze kuri yatashyize ku mupira. Mupira ruve kwa mukogotya haba mahoro. Hanyuma rwatu byashatse gutera umupira arawuhusha ari kusanga. Fata uburyo byari bigenze mukogorja atanga baro ayaya ariko kanamugeroje kanamugeroje abaye nkuje na mugutera urebe kanamugeroje abaye nkuje na mugutera bituma umupira wa rita tutagira imbaraga nyinshi Adolphe acyaryamye kuri clean sheet Adolphe atagara ku mupira rufata neza cyane imikino ibaye itanu ikipe ya Lyon Sport na clean sheet rwa clean sheet rwatsinda gitaho kimwe kubusa hajemo za Rwamagana zirayisuzugura hazemo amakipe nka za kuri finali ku itariki ya gatatu kwezi kwa gatandatu ikipe Otera arakina ahereza Andre Wilionana atungura Sembwate umupira uri hanze cyane yasifasa ati ibintu byose ni mu mutwe ni mu mutwe ni mu mutwe umupira ruturutse kwa Otera Andre Wilionana na chini ya gomba kukwara tera sebo ato. Rayon Sport chimge. Mukura ubusa. Kwiyunga nyakorero hagati ya Rayon Sport n'abafana bayo. Leandro na umwe mu bari bari mu karere ka Huye. Asaba ko badakoma amashyi. Nyuma yo kubabwira sorry. One team, one dream. Yose birabaye. Reba umubyeyi nk'uyu nguyu rigoga. Wavuye mu rugo akaza agakomingo agakuba. Agakomingo maye. Akaba nta byishimo atanye. Mu by'ukuri nta Mukogorja ateye Adolphe ariko Adolphe akoza ukuboko gato ushyira muri corner ubona ko ari no kwikanda kanda ibiganza Adolphe ufite umutabiri 30 yo kureba ko yabona clean sheet sha uyu munsi nyamara iraboneka iyo munsi yayisengeye tu hano ashobora kuba nababaza reka turebe ubwo yewe nyine eh no kugabanya kandi ka pressure kugabanya ka pressure uko mu kibuga mu rugo rwa Rayon Sport harimo harimo ikibiriti akabamo na essence no kugabanya pressure arashaka clean sheet kuko kugeza ubu ngubu ugiye kureba ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport bamaze gutera ikirenge cya mbere ku mukino wa nyuma ubu ni ibitego bine kuri bibiri kandi bitatu babitsindiye hanze Mahoro 2023